Turabasuje cyane tubifurije igitondo cyiza igitondo cy'umugisha nshuti bakunze Jeune Official aho mutwumva murereye yaba wowe utwumva uri ku mugabane wa Afrika abatwumva muri ku mugabane w'u Burayi abatwumva muri ku mugabane wa Amerika mwese reka tubifurize kugubwa neza ari nako kandi tubaha ikaze muri amakuru yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo ku wa gatandatu turi tariki rero 24 z'ukwezi kwa 8 umwaka wo n'umwaka 2024 turagarutse muri iki gitondo tugarutse mu makuru agezweho ariko mbere ya byose reka tubanze tubisegureho kuko ni mugoroba rwose twari turi live mu kiganiro tuza guhura n'ikibazo cy'ikoranabuhanga biza rero gutuma ikiganiro kirangira ariko tutakirangije muri rusange aho rero twari dusubikiye twari naho tugiye guhera kuko hari amakuru menshi cyane twari twabateguriye tutigeze tubagezaho cyangwa se atigeze abageraho ariyo mpamvu babwira nti nyaboneka munyemerere muri amasaha cyangwa se rwose muri kigiye kingana n'isaha itarengaho rwose tuze kuba turi kumwe mu makuru akomeye cyane ndetse akaba ari amakuru ubu nk'ibisanzwe agiye kugenda yibanda hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara ikomeje guhangadisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tutibagiwe ndetse n'abambari bacyo muri rusange hanyuma rero abamaze kuhagera mwese reka tubwire ngo ikaze ariko di ku rundi ruhande wowe uratarakanda kuri subscribe tugusabe gukanda kuri subscribe niba kandi warayimaze gukanda kuri subscribe reka tukubwire nyaboneka ntugende udakanze like ndetse na share kugira ngo nubundi rwose buriko dushyizeho ikiganiro uzajye ubona notification waramutse neza sinamakosa igitondo cyiza kuri wowe akoze cyane rwose nta gitondo cyiza ntekereza ko bura ntabwo turi buze kujya mu bijyanye n'impfunyampfunyi uko rubundi ni bimwe mu byo twari twateganyije kubagezaho ni mugoroba ariko biza kurangira mu makuru tutayabagejejeho bitewe n'uko twaje guhura n'ikibazo cy'ikoranabuhanga ubwo rumvugira ngo nibyo turi buze kugarukaho usibye kwenda turi buze kongeramo n'andi makuru mashya atugezeho mu by'ukuri muri iki gitondo hanyuma rusi n'amakosa twihuse cyane duhite twanzika nababwiraga ku mirwano yabaye ku munsi kuva kuri tariki 22 ndetse niyabaye ku munsi w'ejo tariki 23 hanyuma nkaba narababwiye ko intandaro y'iriya ntambara mu by'ukuri yari yatewe cyangwa se iri mu byatewe nibigendanye n'ifaranga nkuko rubundi sina makosa ku munsi wejwe na Damien bari babitangaje ariko byose intandaro y'imirwano yabaye ku munsi wejwe ndetse ikaza gusiga iguyemo abasirikare benshi ba FARDC ndetse na SADC na MONUSCO yose byatewe n'amafaranga ngira ngo ikiganiro ikoranabuhanga ryadutengushye mbabwe ukuntu bateranye mu by'ukuri abakomandazi b'urugamba ba FARDC barateranye ndetse uwitwa Kiwewe Christian Kiwe Shongesha akaba ari umugaba mukuru w'igisirikare cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo nawe yarahari ubwo rero bateranaga so rero bakaba baramubwiye bati abasirikare bacu bafite ikibazo cy'imishahara cyangwa se bafite ikibazo cy'amafaranga dore ko bamaze amezi menshi rwose badahembwa amezi ane ndetse ari kwinjiramo n'ukwezi kwa gatanu ati ni menshi cyane ku buryo abasirikare bacitse morali batakaje icyizere bite n'uko nta kintu bibonera nubwo rwo barwana mu by'ukuri hanyuma ngo Kiwewe yarababwiye ati ni mubohoza ati kugira ngo habeho kuba habaho kuraje cyangwa se abashinzwe ibijyanye n'imishahara bagire kuraje mu kugira ngo amafaranga arekuke cyangwa se amafaranga asohoke birasaba ko nibura mwagaragaza ko muri ku rugamba ndetse ikigomba kubigaragaza nuko nibura hari agace niyo kaba gato k'udusantimetero nka 30 mwakwambura FARDC M23 nibura abashinzwe ibijyanye n'amafaranga nabo nyine bakabona ko muri mu kazi muri gukora atari ko mwewe muragira ngo kwishuza umuntu nta kintu muri kugaragaza kwishuza nta mubyizo uri kugaragaza muzi ngo biba byoroshye umvisha se n'amakosa ndimo ndabyumva ibiro nibyo byatumye ku rwose nibyo niyo ntandaro y'imirwano kuko ngo iri jambo bari kuje abasirikare ba FARDC muri Minova bahita batangira kuvuga bati ako kanya ngo bahita bapanga urugamba kitaraganya urugamba rwabere muri Minova mu byukuri ni urwabaye kuri 22 mu rukera rwo kwa 22 urugamba rukarwarabaye ntago ari mu rukera ahubwo ni ku isaha isa 8 saa 8 zo kuwa kabiri saa 8 zo kuwa kabiri nibwo urugamba rwabaye hanyuma urugamba wa kane
ni kuwa kane ni kuwa kane kuri 22 ni kuwa kane ya urugamba nibwo rwabaye urugamba ruraza ruraba ariko nubundi basanga eh 23 baracyari babandi bacyahagaze bwoba barabarasa nubundi mu byo kuri hagwa batari bake cyane ibyari byo gufata udusantimetero biza kurangira ubwo bamwe muri bo batanabashe kurenga aho hantu birarangira bahaguye bidaciye kabiri rosi n'amakosa buke mu gitondo ubwo nubundi sera report ya resansi na magero bari bayiraranye bigira inama rero mu byo hano muri sake batireka natwe none twa advancing abasirikare ba 23 bakaze bose bamanutse bari hepfo muri za Germany yo hepfo hanyuma abamonisiko n'abasadeke ndetse namwe basirikare ba FARDC bahise bipanga akazi baravuga bati reka twatake ndetse baravuga bati icyitwa wazarino ntabwo gikwiye ko ntabwo kigomba kudukurikira bamanukanye n'abasirikare ba FARDC impamvu nyamukuru ngo bamanukanye n'abasirikare ba FARDC ubundi abasadeke ngo bagomba kujyaho bonyine ngo aba FARDC ngo nibo bagomba kugenda babereka ibijyanye na NEO bakabereka muri turiya duce uko ibintu bihagaze kubera basanzwe batumenyeye kubera basanzwe bahaze ariko nabo ibyaje kubabaho sena makosa hasigaye abatari bake haguye benshi kuko barakubwira ko abagera kuri 3 muri sadeke ntago baje kuharokoka baje kwasiga ubuzima muri abo basirikare 3 rose n'amakosa baguye hano muri sake ba sadeke ndagira ngo tumenyeshe abadukurike ko umwe ari mu South Africa hanyuma abandi bagera kuri 2 n'abamarawi n'abanyemarawi mu gihe bari bipanze akazi baravuga bati twe turamanutse reka twatake eyo 23 ntabahari bumvaga ko ngo eyo 23 irahindukira igasanga bamaze kuhashyira ibirindiro urugamba rero ntago rwaje kubahira kuko baje kwakubitirwa iza kabwana kaneye mufu biza kurangira abagera muri 3 bahasigaye ubwo turimo turavuga muri sadeke ntabwo twigeze tuvuga FARDC kuko ni ibintu bimaze kumenyekana byo ni ibintu bizwi ndagira ngo wowe udukurikiye nkubwire ko urebye uko ibintu biri kwitegurwa cyangwa se uko ibintu bihagaze uko intambara iri gutegurwa muri umujyi wa Goma biteye ubwoba ni ibintu biteye ubwoba cyane ku rwego rwo hejuru buri munsi ibi bintu nzabivuga ariko uko byagenda kose one day umunsi umwe ikintu hari ikintu kigiye kuzaturika abantu bumirwe kibiye mu 23 yarabitangaje yavuze ati hari ikintu tugiye kuzakora gishobora kuzatangaza Kongo ndetse n'isi muri rusange ndagira ngo mbibutse ko uwitwa kiri mwami niwe gavana w'iki wa hano muri kivu amajyaruguru uyu mugabo nababwiye ukuntu yatangiye kugenda yisabira kuba yava hehe yava muri umujyi wa Goma ariko byaranze arava sari kujyaye uraburi umusirikare uturugamba uvuge ngo n'ose natarurwana ni indura y'urwanda ibaza kuburi general ugaturugamba arega yuke ko impamvu kiri mwami menye ngo arakuze hambaraga zo kwiruka nka kimwe ubundi general ajya imbere ku rugamba akaba ari inyima iyo kure rero urugamba rwageze hafi kandi hari ntabwo ari kure ashaka kujya kure n'urugamba akibwira se ko abaturage bari hari yabo atari abantu icyo ni ikibazo nawe wakwibaza arabasiga abasigire nde ni ikibazo ubwo rero sina makosa nibyo navugaga iyi sadeke haje kugwa abasirikare bagera kuri 3 hano muri inki za sake ubwo ubu tuvugana birashoboka kuba iyo ibyo bitigiri cyangwa se iyo mirambo iri muri bya bikontineri cyangwa se ikaba yaragize ite ikaba yarajyanwe yajyanwe hehe mu bihugu byabo kugira ngo ishingurwe mu cyubahiro Yes rwose urumva ko nyuma ko bari bagabye igitero navuga rwose bagiye babipangiraho bitewe nibyo bari bemerewe na leta Kinshasa muri rusange ariko bikaza kutabagendekera neza
doreko nubundi basanze amazi akiri yayandi hanyuma rose na makosa ku munsi wejo muri territoire ya Rubero ku munsi wejo territoire ya Rubero nabwo FARD se bagire batya bipanga kazi bari kumwe n'abamonesco bati tugiye nubundi kwataka eyo 23 tukure hano muri Rubero tuyimanure tuyisubize muri Rucuro hanyuma none tuzajya tuyitera tuyitera muri Rucuro duturutse hehe hano muri za Rubero gusa ntabwo ari ibintu byaje kubahira kuko mu masaha y'umugoroba sina makosa makuru atugeraga nuko hano muri Rubero ngo hari haje kugwa ngo n'abasirikare ba Monisco yes amakuru atugeragaho ngo nuko haguyemo n'abasirikare ba Monisco nyuma yo kwijandika mu mirwano iguhuza impande zombi bwo ndavuga ku ruhande rwa M23 ndetse na FRDC nabo bakijandika muri imirwano bigatuma nabo bakomeje kugenda bahatakariza abasirikare muri rusange ya iyi mirwano rero ni imirwano bivuga ko ngo yarwanywemo ngo ndetse Monisco nayo ngo ikaba yarayetendinze cyangwa se aritabiriye iyi mirwano mu rwego rwo kugira ngo ikomeze kuyobya uburari igaragaze ko ikiri mu rugamba cyangwa se kiri kurwana cyangwa se kiri gufasha ubutegetsi bwa Kinshasa iyi mirwano yaje kurwanwa cyangwa se imirwano yabaye ndetse ikomeye cyane ikaba yasize abasirikare ba Monisco nabo ngo bari bayivanzemo baguye muri iyi mirwano ndetse bikanavugwa ko rwose ngo nta n'agasantimetero na kamwe n'ubundi bigeze bambura M23 muri make urugamba barwanye ku munsi w'ejo nta kintu rwigeze rubamarira yes nta kintu rwigeze rubamarira n'iki na gito dore ko rwose iyi Monisco rwose nabo navuga yuko batangaje ko babuze abasirikare bagera rwose muri batatu ariko ngo bakaba batangaza ko kugeza amaginga ya ngo batari bari mu rugamba ahubwo ngo bari bagiye hagati kumva kugira ngo nibura bahoshorore imirwano yari kuba hagati ku mpande zombi ariko amakuru dukesha drone zacu ziri hariya zikatubwira ko rwose ibyo ari ukubeshya bari bari mu mirwano bari bari mu mirwano nta nubwo ngiye navuga ngo bari bagiye hagati kabiri kanga wabonye Sadeke Monisco ijya hagati y'impande ziri kurwana ariko niko Monisco iri gutangaza ni urwireguzo nyine kugira ngo atumva ko yaguye mu mirwano iri kurwana hari ngo yagiye ngo hagati ngo bagiye hagati ngo bagira ngo bakiranure ngo impande zombi ngo kugira ngo abaturage bataza kwatikirira bavuze ubwo se none bari bagiye guhagarara hagati bambaye uniforme ya FARDC ibyo ubwo bayibaza bahagarariye hari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ubwo rero ati twebwe abasirikare bacu rwose baguye mu mirwano nyuma yuko bari bagiye guhosha intambara yari kuhuza M23 ndetse na FARDC ati birangira babivuganye nabo ndagira ngo sire amakosa twiganire turi muri weekend amakuru mashya byo rwose update turaza kugenda tuzigarukaho ariko ndagira ngo twiganire kuri iyi myiteguro y'uru rugamba cyangwa se intambara igiye kuba twifashishije ibimenyetso simusiga biri kugenda bigaragara ariko nagiseje tingwa n'ukuntu bana mubirindagura sina mako uko ibintu ndimo ndabibona uku nguko ndimo ndabigereranya n'ubundi nko muri rwa mwaka washize wa 2023 nko muri aya mezi nabwarega bisa naho byari bimeze gutya intambara isa naho ituje icecetse impande zombi ziri kwitegura uribuka kiragiye cyaye yase ubwo nabo bari muri sabo ariko bagiye kugaruka eh ibyo 23 yakoze ni bitabaho yaje kubita itababarira ari nabwo yahise basiga he isiga ibaze ngo ibashyize hano igoma ibapfundikira muri iriya binika mu cyo twese binika so hanyuma ronka bandimo ndabona ibimenyetso nk'ibyo nayo nabanje kubona mbere yuko babashyira hari ya hantu ya 23 yigarura za bira bice byose bya za masisi ndetse na hano Rucuro uko ibintu byari bimeze icyo gihe niko n'ubu ngubu ndimo ndabibona ndetse no ku ruhande rwa FARDC niko n'ibimenyetso kuko nuza kureba bafunze imihanda muri iki gitondo bajene bawili jana bishe abasore babiri nabakunakimbia
kuingia mukartie wale wa soda wakawafuatisha masasi darmane chance zikenda kamata wajene wawili wenye walikuwa kubarabara saa hii barabara inafungiwa atuyayua kama suite ni gani kwa saa hii hakuna kabisa mzima na hakuna deplasema yoyote. Reka twinjire muri iki kintu ariko ntabwo turi buze gutakaza ikigo twikitwa twari turiho kuko twavugaga ko uburyo impande zombi ziri kwitegura urugamba ari bimenyetso simusiga bigaragaza ko mu by'ukuri imirwano igiye kugenda nkuko tugiye kuza kubibasobanurira ariko gato cyane nkuko twababwiye tuti update tugero cyangwa se breaking news tuzajya tuyibagezaho. Reka tubanze tubumvishe iyi breaking news iri kugaragaza ko ngo akakanya hano mu mujyi wa Goma habyutse ikintu kijyanye n'imyigaragambyo aho iyi video itugeze ubona ko mu muhanda bapanzemo ikintu kitwa igikuta cy'amabuye none nta nubwo ari namabuye ni igikuta muraho bita kuri OPRP. Ha reka tubanze twumve iyi njo hali ya saa ya asubuhi depuis 3 heures OPRP mpaka MONUSCO barabara inafungiwa ya wasoda FARDC wenye waliua wajene wawili jana. Urikumva ko FARDC yishe abasore babiri abajene babiri? FARDC urikumva ko yishe abasirikare babiri abaturage babiri? Ibi uraza kubihuza na rya bura ry'amafaranga yabo amezi agiye kuba 5 badahembwa ariyo ngo bazajya bihemba. Umva walikuwa wasimama ku barabara na bako nakimbia ku motar saa motar aliingia mukartie wale wasoda wakawafuatisha masasi darmane chance zikenda kamata wajene wawili wenye walikuwa ku barabara saa hii barabara inafungiwa atuyayua kama suite ni gani kwa saa hii hakuna kabisa mzima na hakuna deplasema yoyote. Haravuga ati mu by'ukuri ati iyi saha ibarabara ryafunzwe guhera saa 9 z'igicuku urumva ati dutegereje ariko kugira ute ati turarindiye ngo hake neza ubundi turebe biraza gukorwa ikomereza. Iyo ni update y'ibyabyukiye hano igoma ubwo ni nibyaraye kuko urumva ko nibyabura mu gitondo nibyo mu rukera sa cyane kandi byadaba bashyize ngo icyo bita ama proximo umuhanda wa upakiye hanyuma rose na makosa. Reka twikomereze twe tukivuga ukuntu imyiteguro ubona imeze ndetse ikaba igaragara ko iyi myiteguro ishobora kuza kuvamo ibintu bikomeye cyane. Bora se saba basusaba bishe. Farde se saba yarashe. Haha. Tari. Icyo nshatse kubwira abantu rero ni iki? Ndagira ngo mbabwire ko Farde se barimo baritegura. Ewe 23 nabo barimo baritegura. Kandi tuzi ko ewe 23 ahantu bayatatse bari niho ifata. Sera makosinzi biragoye niba ewe 23 urebyahani sigaje gufata. Nibice yafashe nuza kurebura sanga Goma niho hantu hasigaye gufatwa hano muri Masisi kuko nubwo enda Masisi ku zone hatari batara hafata. Goma sijya muri Masisi muri Nyiragongo. He reka tuve ngo gace gasige muri Nyiragongo none. Kuko sake nifashe muri Masisi. Reka tuve ngo na sake. Kuko nuza kureba hano Masisi ntago twa nubwo abantu bavuga ngo Masisi ku zone haracyarimo. Ntabwo Masisi bura twabara ngo iracya ngo Masisi ku zone ngo harimo kara na gace gato ndetse karimo bazareno isare yose yo 23 no yakoreza abasore batandatu hari abahita bashwiragira. Mahita asoza akazi. Rero niyo mpamvu ndimo ndavugana. Ahantu ewe 23 isigaje hakomeye muri Masisi ni isake
hanyuma muri Nyiragongo n'uyu mugi wa Goma hahandi ibi nkuko tuzi M23 irimo ikorera abaturage ibi ni bice birimo kugenda byifuzwa cyane n'abaturage ariyo mpamvu rivuga ntangane ho hagiye kuzabera isibaniro ry'intambara nubwo FARDC arimo iritegura irimo kwitegurira ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko urugamba rw'ubura ahantu ibintu bizaba ari ibindi bindi gabaki ni audio iri kuvuga ibya ibya abasirikare ba FARDC ngo bisha abantu audio iri kuvuga abasirikare b'abasirikare babiri biri kuvuga bari abasirikare ba FARDC bisha abantu ngo hari hejuru za munigi kubona rwose n'amavideo ari kugenda acicikana ku mbuga nguruka na bumenyi rwose hari mu muri goma ibintu ushobora kuba bigiye kuba shambaride okay ni greve basoda hapa kwetu munigi hapa yule ya sheferi wameua watu basoda mangaribi 45 minute baliua watu basoda bakaua bamotare bawili bakawapiga masasi njo greve nalamukia hapa kwetu mu Nyiragongo mu yulu ya sheferi ya yulu ya biro ya mwami wamebawia fasi wanaita Buhumbu na wanataa panga kumonisiko mule katika njo wamebawia na mara muri goma bishobora kuba bigiye guhindura isura bo birashoboka cyane ko byahindura isura kimwe nk'uko binashoboka kuba nta kintu cyakorwa abaturage ngo bamaze kwinaga mu mihanda ntabwo ari ubwa mbere abaturage binaga mu mihanda kandi bikarangira gutyo uko nguko niyo mpamvu n'ubundi ibyo byo ntago twabigenderaho ahubwo reka turebe uburyo ki imyiteguro iri kuba niba FARDC yica abaturage babiri ntabwo ari ubwa mbere tubonye FARDC yica abaturage kuko n'abatari babiri yarabishe ariko birarambiranye none se tubishime ntabwo tubishime ariko ntabwo ari byo tubigaragaza ko ngo ibintu bigiye gukara ahubwo iki bintu bigiye gukazwa n'uko ubona bari kwitegura turimo turajyana neza turimo turajyana ntabwo M23 iri buhita ifata icyemezo itateguye cyangwa se ngo uhite ijya mu rugamba itaruteguye itamaze gushyira iherezo ku myiteguro ngo ni uko hapfuye ngo abantu babiri birabanza igira ite itegura ibintu byawe neza bibanze birangire ibone kugira hehe ibone kwinjira aha hantu ariyo mpamvu ndimo ndababwirana urugamba ruraha rugiye kwitegurwa cyangwa se rurimo kwitegurwa vuba hanga iherezo ryarwo riraza gushyirwa akadomo sinamakombero ko tujya mu bindi banza ugezeho izimwe muri aya makuru wateguye Yes ubwo reka duhera hangaha mu mujyi wa Butembo rwose ni umujyi barizwa muri territoire ya Rubero nuko rwose ahangaha muri Butembo hamaze gushyirwaho ngige cy'ibyumweru bibiri bari gukora icyo bita couvre-feu amaduka ntabwo agomba gufungurwa yewe nta n'uwemerewe gukora ibyo ari byo byose n'amabiro ya leta ntabwo agomba gufungurwa atese byatewe n'iki ngo ni nyuma yuko bamaze kumenya yuko bamaze kwinjirirwa n'umutwe wa M23 urumva ntasize M23 ngo zishobora kuba naho zarakandagiyeyo bakavuga ati rero kugira ngo nibura ibintu bigende neza reka activite zimwe na zimwe zihagarare kugira ngo ubutasi bwacu bukore akazi kabwo nta nkomyi ariko ibintu abaturage babiteye utwatsi habyati se ko namwe muri ba nta kigenda ibijyanye no gucuruza no kwishakira imibereho bihuriye he n'ibijyanye n'ubutasi bwanyu ikibazo urumva atese mwibwira ko ibicuruzwa byacu twazanye ibi byumweru biri byose biri hari ibipfa hari ibibora bitewe n'uko byarengeje igihe cyane mwibwira ko muzatugarurira amafaranga y'ibyo twahomye ati rebe ntaho bihure rwose nimba banaje mushaka uburyo muragenda mubagenza ariko ibyo kuvuga ngo dufunge byo ntabwo tubikozwa abaturage bakaba ari kuvuga ngo rwose ibintu byo gufunga rwose bakamara igihe runaka badafungura amaduka yabo
kandi rwose urari umugi uzwiho kuba utezwe imbere n'ubucuruzi abaturage bakaba ariko bate ahubwo ni mu bikomeza natwe turinaga mu mihanda twigaragambye kuko ibi bintu ahubwo mwakagombye kuba mugaragaza ko muri abanyantege nke ya no kuba baraje bakarinda bagera mu mugi ni kigaragaza yuko mwebwe ibijyanye n'ubutasi bwanyu buri ku rwego rwo hasi kuko bakagombye kuba barabakumiriye mbere y'igihe ni nyuma yuko rwose hariya n'amabiro amwe agera muri atanu ya tede yafunzwe ngo kubera kudakurikiza navuga ibisabwa cyangwa se badakomeje kugenda bakontorora uyu mujyi w'Butembo ngo barebe ibyinjira n'ibisohoka ku buryo ki ngo hasigaye hinjiramo n'umwanzi ntibaze kubimenya bikarangira bavuga ngo irondo ryamaze kwivanga n'abajura ibirango bakaba bivuga bashingiye kuko ngo hari amakuru bafite yuko ari abasirikare ba M23 bashobora kuba barinjiye muri uyu mujyi w'Butembo mu rwego rw'ibanga kugira ngo bakomeze kugenda bakontorora ibikorerwa muri uyu mujyi noneho bajye batanga nabo ripoti aho basanzwe bayitanga ubwo rero umukuru uhagarariye uyu mujyi w'Butembo ngo akaba yasizeho rwose ibyumweru bibiri nta gufungurwa ku maduka ndetse n'amabiro ya leta mwafunzwe kugira ngo akurikirane ibi bibazo ariko abaturage bo rwose babyamaganye baravuga ati reka ibi ntaho bihuriye rwose n'abaturage mukurikirane ibyanyu rwose ubutasi bwanyu bukurikirane ibyo bintu ariko n'abaturage ntimubabangamire ngo mutangire kubasaba rwose ibintu biremereye gutya byo gufunga amaduka yabo kuko ntaho bihuriye n'akazi ka leta ibi rero ngo leta bakaba bavuze ko nibikomeza dushobora kumva imyigaragambyo fayita iremereye ahangaha mu mujyi wa Butembo ya biragoye Butembo ni umujyi wagiye ugaragara ko batifuza ko hageramo intambara ndetse n'ubu ngubu nibyo bari gushaka kureba ko bakumira ariko ku rundi ruhande ni ikintu ubona ko kigoye rwose kuba hano muri Butembo hataba iki hataba intambara kuko nuza kureba FARDC bose niyo nubundi bari kugenda bahungira ndetse kabari no guteganya kugira ute gushyira ibirindiro barashaka ngo gushyiramo ibirindiro bizajya bibafasha kwataka hano muri Rubero Rubero mu majyepfo ya Rubero sero niba ari ahantu bari gutegura ngo barashyire ibirindiro nubundi aho hantu urabizi ko M23 iyo igiye gukubita ikintu cyangwa se igiye kurandura ikintu kirandura n'imizi yacyo yose ubwo rero kugira ngo ikureho ibyo byose bizabasaba ko bahagera ibyo rero abanyabutembo babibwira ngo ntabwo ngo bizagenda bite n'iki n'iki urumva ko bizabaho uko byaba kose yes uko byagenda kose tukiri hariya rero rwose reka dusimbukire ahangaha mu ntara ya Ituri nuko nyuma yuko ngo UPDF gisirikare cya Uganda kivuganye umukuru wa Codeco bita Auguste Mbangu urumva nga Codeco nabo bahutse mu baturage bicamo bagira muri 82 aba Codeco ni muri operation yiswe Shuja ihuriyeho FARDC ndetse na UPDF mu guhiga ADF na rundetse na Codeco aba UPDF rongo bakaba rivuganye uyu mukuru wa Codeco urumva witwa Auguste Mbangu bamara kumwivugana Codeco nayo ikahuka mu baturage n'ubudehe ijyaho ngira bati kagura rwose yicamo bagira muri 82 urumva yuko hano muri turi naho ntabwo ibintu bimeze neza muri turi subonde byigeze bimera neza ariko noneho ndikora byafashe indi sura rwose urikumva yuko uyu munsi wo byamaze gufata indi sura dore ko noneho ngo abaturage babuze epfo baburana ruguru niba M23 irimo kurwanira abaturage koko ba hano muri Kivu y'Amajyaruguru bahura n'akarengane k'imitwe yitwaje intwaro igomba no kubigaragarizana hano muri iyi ntara ya Ituri arega kugeraho ni kure sinitaye ngo ni kure cyangwa ngo nibimeze bite ariko mu rwego rwo kugira ngo bigaragare neza irasabwa kujya gutsinsura niri ya ADF
ariko se bwo irasabwa kujya gukubitana bari abanaru yego turi muri weekend nawe twiganire ubwo urabona M23 tutaba turi kuyisaba ibintu by'umurengera byaba birenze ubushobozi yabifite urabona M23 ibuze ubushobozi bwo kujya gukubita abanaru kitaragerayo kandi ko hari gupfira abaturage benshi kurusha handi hantu hari ho hose iki nicyo kibazo nyina ahubwo tugomba kwibaza eh kubera iki itaragerayo nkubu wenda n'urugero hari amakuru mfite ndyamyeho yuko hari abasirikare bagomba kwerekezwa muri Kivu y'Amajyepfo urumva nyamara muri Kivu y'Amajyepfo ntabwo turumva hari ubwicanyi bwe ndenga kamere nubwo naho buberayo ariko si cyane nko mu ntara ya Ituri ndetse no mwari amateritwari arimo za Rubero ariko tukibaza ngo kugeza aya magingo M23 ifite ubushobozi bwo gutera bwo kugaba ibitero muri Sud Kivu ikiyongeza n'intara ya Ituri na Kivu y'Amajyaruguru itarayikuramo iki kintu twakibazaho none Ituri ni harya indi ntara ni ntara nayo ni indi territoire rekada ni indi ntara ntabwo ari territoire ni intara ariko barizwa muri rekada nuba ngo nkuko tuvuga intara ya Kivu y'Amajyaruguru tukavuga ni intara ya Kivu y'Amajyepfo tukavuga na za Maniema ni Ituri ni intara iri ukwayo ifite n'umurwa mukuru bita Bunia iyo ntabwo ari territoire none intara nini cyane harimo za territoire bita za Mambasa uyu mukoro rero kwakaba ubwo tuha FARDC iri kwirirwa uri kurwana na M23 ngo M23 ngo ni abaribere nibyo ndi kukubwira nyine ngo hano iyo bisa ngo wenda iyi turi ni territoire byakagombye gukunda ariko icyo ndi kuvuga ngo twaba turi gusaba M23 imbaraga z'umurengera kumbwira ngo uragaba ibitero mu ntara eshatu icyarimwe ni ibintu bigoye cyane ari usibye na M23 nubwo cyaba ari gisirikare rega FARDC byaraye naniye UPDF iriyo ariko turi kubona ko kugeza amaginga nta kirahinduka urega umenye ko niyi ntara y'Ituri uzi ko narashyizwe muri etat de siège ubundi ntara zashyizwe muri etat de siège ni ntara ebyiri harimo intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'intara ya Ituri ngo bitewe n'izi kodeko n'iza defunaru n'izi za mazembe za ikizaki iyi mitwe yose igenda igirute ikora ibikorwa by'ubwicanyi bikorerwa abaturage ubwo rero izi ntara ko ari ebyiri zishyirwa mu maboko y'abasirikare zamburwa abasivile urumva ngo niho bagiye gukaza umutekano ariko mu basesenguzi bakubwira yuko ariho ibintu ubwo byazambye kurusha uko izi ntara uko ari ebyiri zari ziri mu maboko y'abasivile urumva ibintu rero kakomeje rwose gushyira akangaratete muri izi ntara uko ari ebyiri ubwo ndavuga Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo haha ubwo rero aka kazi ko gutabara hano hantu imba biriga nibyo ndimo ndavuga ni imbaraga FARDC ishiramo kwirukanka kure mu 23 yakagombye kuzishyira muri iri kuvuga ngo na baribere na baribere yakabobwe zishira hano Ituri tukumva iri kugaba itero bikomeye kuri ADF naru arega baribere ni bara bari kwica abaturage kuko nibo bari kwica abaturage nibyo nanjye niho nendaga kugusha ibya M23 rero bakabarika kuko nubundi bafite ibyo arimo kugenda biyubakira haranditse kandi byigira kabana ahubwo ni n'igisebo n'ikimwaro kuri FARDC urumva iki kintu kuba babura kurwanya abica abaturage bakarwanya batagize icyo batwaye abaturage urumva iki kintu ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye ubundi iyi FARDC yakagombye nk'ubu kuba yifatanya na M23 guhigiza FDL guhigiza Kodeko guhiga ababanaru yewe n'indi mitwe yitwaje intwaro igenda ikora ibikorwa by'ubwicanyi urumva ariko urasanga kugeza amagingo FARDC yijunditse M23 usanga aribo bari kuhiga nyamara nta nicyo batwaye iki abaturage ngo ibitukavuga ngo aho ni n'igisebo rwose kuri FARDC kuko ibintu bakora binyuranye n'ibyakagombye kuba byari bikenewe kuko igikenewe wese uguhiga M23 kuko urareba M23 nta kitwaye umuturage M23 nta hantu ibangamiye uburenganzira bwa muntu ahubwo tukavuga ngo ese nibyo byari ngombwa yuko FARDC ijya kurwanya M23 cyangwa ahubwo yakagombye kwitera inkunga bakajya kurwanya ziriya nyeshyamba zica abaturage urumva ko rero
hariya ntabwo rwose FRDC iri gukora ibyo abaturage bari bashaka kuba bakora kuko abaturage bo bwaba barakubwira ngo nimujye guhiga abazengereje abaturage aho guhiga M23 idafite ikitwaye kugeza amagingo ya ubwo rero nuko ibintu bihagaze nuko ibintu bimeze muri rusange yes ubwo reka tuvanga ha rero muri Ituri rwose aho Codeco ndetse na FRDC yewe fushizeho n'abana ruye we na UPDF akomeje kugenda bambarana ahubwo twigarukira hanga muri Masisi ya tugaruke muri Masisi tugaruke muri Masisi muri Masisi naho rero rwose ngo ibintu ntabwo bimeze neza dore ko 23 ngo none tekenike nshya yazanye urumva tekenike nshya yazanye hano muri Masisi nuko iri kugigendega ijya gushaka abasirikare niyo bari mu niyo bari mu nsisiro urumva se nibiki kandi urakoze chamba ni ryari urakoze yengo aba kanya gatoya kasubiza kuri iyi mecyo tuno tweravuze yes urumva ko rero hari muri Masisi ntabwo ibintu bimeze neza nakana gatoya dore ko nyuma yuko M23 rwose ikomeje kugenda ikubita navuga itababarira igenda ikubita ku rwego rwo hejuru navuga FRDC ndetse na Wazalendo bari muri territoire ya Masisi dore ko nakomeje kugenda mbabwira yuko ibirometro bisigaye none hari bikeya nibicya kugira ngo winjire muri hano ku zone rwose ya Masisi dore ko none inyengero z'iyi Masisi zose zishobora kuba zifitwe na M23 usibye agace kamwe bita gasheberi kataragerwamo na M23 ariko ubundi ahandi hose zabugabo M23 yakandagiyeyo zakaniro yakandagiyeyo ubwo ndavuga za Karongi ubwo yinezeyo ye ukagenda ukazunguruka manuka na za Gahira za Tambi za Kinyana ye ukamanuka no mu nkengero za Rukwete nuko amakuru tugenda dukesha drone zacu yuko iyi Masisi ishobora kuba igeraniwe Masisi irageraniwe byo Masisi irageraniwe M23 barakubwira ngo rwose ahantu rwose ibintu bigeze nuko iyi zone ishake yuko FRDC ishobora kuzikuramo ntihagire imirwano iremera ibera ahangaha dore ko abaturage bayirimo kandi ari benshi M23 ikabafatira mbarigo ikavuga ati twebwe reka dufunge angle zose tuzabasigira kera ko kunyuramo nibatinda kuvamo naho dufite uburyo tuzabakuramo Masisi nayo rwose ngo nuko ishobora kubigeraniwe ndetse abasirikare ba FRDC bakaba bari gutakamba bavuga ati noneho dushobora kuba tugeraniwe yewe n'intwaro ngo nimwirwe muzizana dore ko nizo mwazanye turi kubura icyo tuzikoresha aha Masisi naho Masisi iri mu hantu hageraniwe ku rwego rwo hejuru yes nuko situation ihagaze sinamako ibya Masisi nabyo urabona ko ntabwo byoroshye nakana gato ibya Masisi ntabwo byoroshye nakana gato ariyo mpamvu rwose isaha ku isaha dushobora kumva tena rwongeye kwambikana bitewe nuko M23 nayo iraba yipanze ku mirongo y'urugamba kuko yo hariya rwose iyo yigabye igiteri isaha ku isaha ihita ikwereka yuko yiteguye ubwo reka tuvanga hariyo muri Masisi ntihagira igihinduka rwose ni muri update dushobora kuba twakibatangariza dore ko drone zacu ziracyajagajaga kiriya kirere cya Masisi ubwo hagize igihinduka zikadutumira rwose ibibaye dushobora kuba twabibadondosha ahubwo twimanukire muri Sud Kivu kwa makanika Colonel Makanika uyu mugabo rwose nawe ngashobora kubyira M23 ati nyaboneka munyambye mukangoboka ibintu byaba byiza kurushaho niho banyumva ko batari batangira ku mugabo igitero se bari kuba umugabo ariko wibuke ko FRDC iri kohereza imbaraga hariya muri Sud Kivu niyo mpamvu nyine nari gutabaza ati nyaboneka mwakagombye kuntabara
kuko ndabona imbaraga ziri kuba nyinshi ati byakagombye kuba byiza rwose namwe ari ukuntu mugize gutya mukangoboka. Hariyo amakuru ndi kugwa ngo arazabitonga na za Nyamatovu ere 23 naho ngishobora kubigiye gusatura hari iri kwamuka za Rwangara ubwo yinjira muri Karehe na za Nyabibwe. Urumva ikinjira Sedi Kivuno naho mu buryo bweruye ikagira ute ikajya gusa nkaho igaba ibitero kuri FRDC kugira ngo nibura makanika nawe abe yahumeka ahomeke. Ako birakenewe des birakenewe urebye makanika nawe harari hagati nkuru rimwe kugira ngo azave aho ari kugira ngo agira we 23 harimo urugendo runo bisara kuzamubiza icyuya ariko nubundi nayo 23 mugani yakarebye uko ibigenza ikamwohereza bake mu bizerwa babandi ba special force bakanyura hese batarwanye ko kugira bisaba kurwana bakiyemfiritara areko kwefiritira fighter wenda mwakwefiritira muri nka 50 cyangwa se 20 ako se wakohereza abantu 300 500 bakaba ngo barefiritira guteze birasanga amanzi barwana bamanzi bashwanya kuzangaha muri territoire ya Karehe urumva binage haraza fizi hari ikintu bamaze gukora kigaragara arega fight ikintu cyatse kuvuga ubu 23 igabye igitero hano muri territoire ya Karehe yinjira za Nyabibwe urumva nuba ngo zirambaraga ziri gusurikirwa araza bukavu kugira ngo bazamurwe muri Minembwe zishobora kuba zagabwamo kabiri bamwe bakajya za Minembwe abandi bakazana muri territoire ya Karehe bivuze iki imbaraga zose bakagombye gushyira kuri makanika ziba zigabanyutse kubera abumvishe yuko hari abandi baje bakagira ute noneho bakabaga bagabana urukumva bitandukanye nuko izi mbaraga zose bajya kuzirunda kuri makanika wenyine uruvuga ikintu binoro aho ngo bigasa nkaho bagize ute nkaho bari gusaranganya bigatuma makanika nawe iyo navuga ngo ahumekamo gake kuko abasirikare bakagombye kwa mugaba urugamba ba mugaba y'igitero bose harimo bagabanyijwe bakabazanwa muri territoire ya Karehe urumva bikaba byamworohera rero kurushuko yaba ari muri Kivu ya Majepfo wenyine akaba yagabwaho igitero abasirikare bose bakaba mugaba y'igitero ari wenyine kurutoko nibura hari abandi bakwinjira bakavuga ati hari abandi bari hariya nabo ni mugende mujye gusa nabari kugira ute nabari kubakumira ibintu bishobora kuba rwose byaba ari strategy nziza ya 23 iramutse nayo igabye ibitero ahangaha muri territoire ya Karehe ubwo turavuga hari za Nyabibwe urumva tuvuga hari za Rumbishi urumva tuvuga hari za Rwangara nibice biri muri territoire ya Karehe hariya urumva yuko rwose hariya bishobora kuba byakorohera makanika kurushuko nibura bamugaba ibitero ariwe uri wenyine muri iyi Kivu ya Majepfo ubwo rero makanika nawe rwose akaba ngo ari kuvuga ati nyaboneka nk'abantu duhure mu muryango wa AFC M23 rwose ahantu turi ni kure yego ariko rwose namwe mupushinze mugashyira igitutu kuri FARDC ahangaha muri territoire ya Karehe dore ko rwose ari territoire ibarizwa muri Kivu ya Majepfo hari icyo byatanga bitandukanye nuko rwose nabandi hano ngenyine ntafite umvuganira cyangwa se uturengera mu gihe twaramuka tugabweho ibitero ya ubwo rero navuga ko 23 niyo igomba kureba icyo gukora igashakisha ukuntu iri bubigenze niba iri buze kohereza indege n'ibiragira ite ariko uyu mugabo makanika akeneye ubufasha kandi ubuke ko bose bahure mu muryango umwe wa AFC bose bahure muri AFC so rero ntekereza ko arega nani cyo gikomeje gutuma FRDC ikomeje kugenda yongera inavuga imbaraga ku bitero ari kugabaho makanika ikiri kumukoraho cyane sukuba yari gumuye ku butegetsi bwa Kinshasa bwo ndavuga ku gisigire cya FRDC aho ngo ikibabaza FRDC nuko yaragiye mu muryango wa AFC M23 kuko imitwe yo ni myinshi nese ntituzi gumino nese gumino umva bayigaba ibitero kareka nese umva mayima ya kutumba bayigaba ibitero nese umva mayima y'ibiro z'ibishambuke bayigaba ibitero nese umva rayira mutomboki hari abayivugaho kareka ariko urasanga makanika ikintu kiri kumukoraho cyane nuko we yavuze ati nitandukanyije namwe ahubwo ngiye muri AFC ya 23 icyo kintu gikomeje kugenda kimukoraho nyamara suko ari wo mutwe wonyine utavuga rumwe n'ubutegetsi
bwakicye sa no seredi tabara ntiriyo kuki batari kwigaba ibitero kibazo ni kibazo ahubwo tukibaza ngo niki kiri gutuma rwose makanika bakomeza kugenda bakaza ibitero ku ruhanda aherereho nuko we ari mu kiswe AFCM 23 kugeza amagingo ariko aricyo gikomeje kugenda gisa nkaho kiba intandaro yo kuba yakomeza kugabwa ibitero biremereye muri rusange ariyo mpamvu rero natwe turi kuvuga ngo M23 nayo yakagombye gushaka ukuntu yamugoboka rwose nayo wenda nije za minembwe kuko kugira minembwe ho ntago ari none nejo bishobora kuba byafata igihe ariko nayo nibura ishyira igitutu kuri FRDC hano muri Kivu y'Amajyepfo bumve ko noneho naho yahageze bumve ko makanika nimba ari hariya muri za Fizi muri teritwari ya Fizi bumve ko nano muri teritwari ya Karehe naho ibintu bityoroheje ubwo bizatuma rwose hariya ibintu birushaho kugenda bijya mu buryo ku ruhande rumwe kurusha uko makanika yatereranwa hariya ari wenyine ya ubwo rero ibintu nuko bihagaze nuko ibintu bimeze ariko ngo muri Shanjo naho Ishanjo nayo ibarizwa muri teritwari ya Kareye Ishanjo Shanjo naho ngo hari umusirikare wa FARDC ngo wiciwe mu nzu ngo yagiye gusambanya umugore w'umusivile senose bacye barabica so urumva ibyo bintu atarama hano ariko uzi kuba wicariye ibibazo nk'ibi bicariye akabona n'umwanya wo kujya gukora ayo mahano ngo ni nyuma y'uko umusirikare wa FARDC yamanutse muri centre ya Shanjo avuye mu birindiro ubwo ndavuga muri defense urumva ngaragenda ajya rwose ajya mu bikorwa sibwo nabyita ngo ni ibikorwa bigayitse rwose ariko ngo nta mbunda yarafite dore ko yari yamanutse ariko yambaye teni urumva hariya ngo bitewe n'urugomo bakunze gukora ngo basigaye banga yuko batemberana intwaro kuko nk'ubu yabayifite abayivuganye uyu mugabo wa mutikwe nawe urumva ubu ngo basigaye batembera rwose nta ntwaro bafite ngo bitewe n'urugomo bagenda bakorera abasivile none ngo bafatiye mbarwe ko bazajya batembera nta ntwaro bafite uvuga subwo se nko kubatanga uzuko abamayimaye bazajya babona bakabivugana none bo bagiye bareka gukora ubugizi bwa nabi ariko ahubwo ngiye iki kintu mbona ari ariko arega hano muri Kongo hano hantu na hantu hataba hari umuti hari sekirite ku buryo wasiga imbunda urayisiga usanga umayimaye none aho kwijyana ukajya gukora urugo mugasanga ari kwambura abaturage nabyo ni ikibazo nabyo ni ikindi ubwo rero ngo ni nyuma yuko rwose uyu musirikare yagiye mu nzu y'umugabo umwe rwose wahari ya Musantara Shanjo rwose ngaragenda iyo rwose ajya yihengekana umugore we rwose baragenda barabiringaniza umugabo araza mukuza rwose nawe ngo ari viri yava asanga bari kubiringaniza yavuye ku rupagasa urumva yavuye gupagasa nyuma yuko asanze rwose bibereye mu byabo yafashe umuhini gahita atikura uyu musirikare hesa musekura urumva uyu mugabo nawe akaba yatorotse akaba yaburi wirengero akaba ari guhigwa n'inzego z'umutekano hariya muri rusange rwose ngo ari kumuhigisha uruhindu amakuru dufite nuko uyu mugabo rwose yamaze gucika yagiye urumva yahaguma ni ikimara ko nge nahaguma tukaburana wamara gutikura umusirikare nahaguma tukaburana n'uzo mugore ari uwawe Uyu umugore aba ari uwawe ikibazo se nuko atinya kuburana cyangwa atinya ko abandi basirikare ba FARDC bamugirira nabi oya bamufunga bande bamufunga se ko baza bakamwivugana oya bamufunga bamaze kumufata icyambere aho hantu nta kintu cyafite yari afite umugore umugore aracyahari ubwo se ubwo rukumva bakiri kumwe umugore waguciye inyuma ugira ngo ubwo hari icyo batakweretse oya murari kumwe ariko ntacyo batakweretse ko se bura yamuciye inyuma cyangwa bamufashe eh yamufuye yabaguye byitumu je bafatiye mu gikorwa none se yamufashe cyangwa bari babyumvikanyeho ubwo se wakubwira ngo ufate umugore ku ngufu rumwe wamufata ku ngufu cyangwa ibyiwe ufite imbunda ugatere nta mbunda yarafite rero uwo musore ashaka yagenda gusaba igikorwa akaba yagikoze akajya niyo kuri uwo mugabo kuko n'ubundi nta mugore asize nase urumva asize umugore nora asize iki asize hawara ushaka kubyita uko ushaka nase urumva asize umugore ahita we ariko icyo nshatse kuvuga nuko n'uyu mugabo yahubutse nge mpabasanze ntabwo nakwirwa nkora iki kintu cyo kuba nakwivugana umuntu w'abandi
kuko umuntu wabandire kubona murenganye ndetse gatamufashe ku ngufu nge nababwira ngo mumfunge ibyanyu mumvira mugende mujyane eh hakujya kujya kwivugana umuntu wabandi kugose bituma ujye kuba inzererezi utaye urugo rwawe urumva abagati mumvira hada eh nova ko rwose ari azashanje naho ntabwo ibintu byoroheje naka na gatoya ya sinema koreka dusoreze ikiganiro ahangaha turaza kugaruka mu kiganiro muri update time dushimire cyane abantu babanye natwe muri iki gitondo mukomeze kuryoherwa na weekend kandi weekend rwose ize kubera nziza mwese by'umwari kumwe mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera wakoze cyane sinema kose wakoze cyane fighter asansana cha